Radio umwe uyu munsi turi kuwa gatatu tariki 15 z'ukwezi kwa 11 mwaka 2023. Kuba twinjiye mu studio za radio umwe tugaruka tureba uko umutekano uhagaze mu karere nkuko bisanzwe tuba turita dusimbukira mu karere k'imirwano mu burasirazuba bwa Congo cyane cyane mu majyaruguru ya Kivu muri Kivu y'amajyaruguru nkuko mwabikurikiranye umunsi w'ejo hasize ijambo rya perezida wa Congo akaba yagarutse ku bijyanye n'umutekano aho yavuze ko MONUSCO ingabo za MONUSCO imyaka 20 ingahe ntacyo zagezeho zigomba kugenda ingabo za EAC nazo zigomba kugenda agatangariza abakongomani ko Congo igomba gufata ibintu bijyanye n'umutekano mu ntoki ko bamaze kubaka igisirikare kandi mu gutunganya igisirikare bamaze kugiprograma neza ku buryo gucunga umutekano gufata umutekano mu ntoki igihugu cya Congo kimaze kugira ahantu hashimishije cyane ibi byose tukatuma tubibona aho turimo twibaza tuti tumaze tubona ingabo zirimo zimanuka ziza mu karere k'imirwano ari nako RDF M23 nayo irimo kurwana agatuna mbwene kugira ngo irebe ko yafata ibice binini cyane byagaragara ko ubwo bari bikanze ko Sadek igiye kuzamuka basaga n'abagira ngo bagumye kotsa igitutu igoma uko mwabonye intambara zishize by'umweru bibiri bishize byose bitatu mwagumye kubona ko kuri axe kibumba RDF pushinga cyane kugira ngo urebe ko bakwinjira basatira goma ndetse muri ucuro byari uko wanazamuka muri za masisi mwabona ko byari uko gaba bikomeje kugenda bigaragara ko mu by'ukuri nk'uko Felix yavuze ati Congo imaze kugera ku gipimo cyiza gishimishije cy'uko FIDC iri capable kuba yacunga umutekano wa Congo ibyo sikaba bizeye ariko tubona ko tumaze iminsi tubona mu bitatsi wewe yaramaze icyumweru igoma aho yasuye ingabo haba rugamba kuri axe ya Kibumba twaramubonye hari aho bita Masisi aho hose kwa yagiye aganiriza abasirikare abaha morale bikaba bigaragara ko mu by'ukuri hari message irimo kandi ibi byose tukaba tubibona ko mu by'ukuri hari intambara irimo itegurwa hari intambara irimo itegurwa turimo tubona uko bizagenda kose uko birimo kugenda tubireba bigaragara ko hari intambara irimo itegurwa kandi izabikomeye muri iki cyumweru gishize mwibuka ko aribwo Amerika yarimo isaba igihugu cya Congo n'icy'u Rwanda kuvana ingabo ku mipaka tukaza kubona igihugu cy'Ubufaransa gikumya kwinginga Congo ko igomba kuvana amadrone ya CH4B apakiye cyangwa ari rode diho za misile ziri standby mu kirere kiri hafi ya Goma hariya cyane cyane kuko twabonye ko ministre Rutundura w'ububanyi n'amahanga yavuze ko igihe RDF u Rwanda wazatera bombe imwe gusa kuri Goma FARDC ngo izasubiza mu gihe cy'amasaha atatu ibyo bishatse kuvuga ikintu gikomeye cyane kandi abazi ububi cyangwa ubukana bwa ziriya Brone CH4B na za misile ziba zesitayeho bazi icyo bishatse kuvuga kuba tuzibona ko zari hariya ari eshatu yari nka warning ivuga ngo ukagira icyo ukora kuri Goma operasiyo cyangwa misiyo ya mbere ziriya drone zizakora byari byose Kigali barayizi kuturusha mapwe strategique cyane cyane i Kigali bigaragara ko mu by'ukuri Congo kumva n'ukuntu umuntu bita Faci yasobanuriye inteko zombi ibintu bikomeye cyane z'abadepite ndetse n'abasenateri aho yabwiye ati igomba kugenda Congo imaze kugera ku gipimo gishimishije cyo kwicungira umutekano ko rwose nta kubabayika nta kibafite kubera ko ahantu bari FIDC ishimishije bigaragara mu by'ukuri ko ya ntambara karundura irayi ubu cyagutangira n'impamvu mwakomeje kubona ko
RDF yakomeje gushinga cyane kugira ngo irebe ko hari ibyaburizwamo, ariko kaba kwakomeje gukurikira imirwano, n'ubundi iracyakomeje haba muri Kibumba ndetse Nyiragongo hariya ndetse no mu Rutshuru biracyakomeje, aho umunsi w'ejo Kishishe hahandi mwibuka aho Ruzingiye, aho RDF 23 bagize bakica abaturage baje byaje kwishwa masakre, ndetse hanasohotse na raporo yashyize mu majwi mu majenerali ba Kigali bayoboye biriya bitero bya hariya Kishishe. Ku nshuro ya kabiri rero umunsi w'ejo hashize kuwa kabiri, twahoze tubabwira ko intambara barimo bapushinga cyane hariya, bari babonye umusada umwe uturuka mu Rwanda, ndetse bigaragara ko hari n'igice kiva muri Uganda, bakaba barimo barwanira muri kuri yaxi ya hariya Bambo ndetse na Kishishe. Bakaba bashoboye gufata Kishishe, ariko abaturage bose bakaba bahunze kubera ko muzi neza ibyahabaye ubushize ubwo RDF 23 bahageraga bakahica abaturage bajya kuri 370, nubwo raporo zavuze abagera kuri 170, ariko mu by'ukuri bayamaze gukina 170, aho harimo abagore, abana, abakecuru n'abasaza. Akaba aribyo bigaragara ko nyuma y'aho RDF 23 bongeye gufatira Kishishe ejo hashize kuwa kabiri tariki 14, abaturage benshi cyane bakaba bavanyemo akabo karenge bati ibyatubayeho ubushize ntabwo bizongera kutubaho, ntabwo tuzategereza ngo bongere kudutematema nk'uko babikoze. Ibi byose ariko nk'uko twababwiye, hakaba harimo ikintu cyo kugira ngo baprovoke, kubera ko iriya Kishishe mubona majorite y'abantu batuye ni Abahutu, ari naho bafiriko havuka bamwe mu bayobozi cyangwa mu bana bari muri ya magurupe ya autodefense aho bita ba mayinyatura. Mu by'ukuri ukaba ubona ko ni abantu baziranye, ni amavilaje aziranye, kuko ari amavilaje amwe n'amwe usanga atuyemo Abatutsi, yari atuyemo Abatutsi benshi, n'amavilaje usangamo andi moko cyane cyane y'Abahutu. Bigaragara ko mu by'ukuri ari abayoboye bariya bazare bariya ba mayinyatura baba baziranye na bamwe mu baje bazanye nayo mu 23 RDF, urumva ko haba harimo ikibazo kandi bose baraziranye. Ariko ibyo tukaba tuvuga tuti kamera nk'uko bisanzwe ishimishije nuko hari amadrone yakora za surveillance, ubushobozi bya za satellite bakurikirana bizabera hariya, ariko kishishiriya abaturage bakaba bagize ubwoba bakavanamo akabo karenge yacikire, kubera ko ubushize byabayeho babyibuka bari bakirira abantu babo, nuko ukabona ko RDF 23 igiye kubafata. Ariko tukaba twibaza tuti ko barimo kurwana berekeza iyo ngiyo mu gihe Kibumba irimo gushaka kuvamo, Kibumba iramutse ivuyemo abo bose barimo barwana berekeza za Kicanga cyangwa za Kirorerwe bizagenda gute, ko Kibumba iramutse ivuyemo baba bakupira vitoma nta handi bazongera kubona ubufasha. Ibyo byose bikwereka ko iyi ntambara ishobora guhindura isura igihe icyo ari cyo cyose, cyane cyane ko twabonye umuntu bita Chiwewe abaza abasirikare ati ese muri tayari kujya ku rugamba. Ibyo byose turimo turabibona ko FARDC yarangije kundanya ibikenewe byose, byaba ibikoresho, byaba amadege, byaba imodoka bya gisirikare, tuba tuvuga za brende, amajipe brende, tuba tuvuga za matanke, amahelikopteri zose za skoyi, ama CH4B ziriya drone nyine byose biri standby, amadivizio y'abasore bakoreza imyitozo ikomeye cyane muri za Israeli, abavuye muri za Egypt, abavuye muri za Brazil na Cambodia, aho bose bakaba baragize mu karere k'imirwano, aho ubona ko rwose hari abasore bashyashya bashyashya bavuye za Kitona na bavuye mu bihugu by'abasirikare babonye imyitozo ikomeye cyane. Bigaragara ko mu by'ukuri chef d'état major kubabaza ngo bari tayari ni uko tutazi umunsi, ariko umunsi nyirizina wo kurangiza iriya ntambara, wo gutangiza ya ntambara karundura waba urimo wegereza. Ayo mpamvu mubona ko RDF 23 nayo irimo gushaka kurwana, ishaka kurwanira gufata ahantu hari strategike kugira ngo nabo bazabe biteguye. Ariko ibyo tukaba tubereka ko mu by'ukuri ya ntambara karundura irimo gutegurwa. Ibi byose tukaba bigaruka turimo tubireba, Faci ubona ko afite confidence, Chef d'état major amaze rwose presque icyumweru guma asura amatrupe azamura morale, bikwiye ko mu by'ukuri FARDC yiteguye kurwana ya ntambara ikomeye, ari nako tugumya kubona ko mu by'ukuri ibihugu by'amahanga bikomeje guhangayika cyane cyane Abanyamerika n'Abafaransa bavuze bati
faci rwose ba wihanganye izo drone CH4B uzivane mpaka ariko kwibuka ko Congo nk'uko yongeye kwivuga iti turi capable kunda igihugu cyacu birerekana ko mu by'ukuri defense iri ku mipaka ya Congo n'u Rwanda aka kanya ubita General Mubarak muganga wari uyoboye igisirikare cy'u Rwanda adashobora kwinjiza ikintu twita tanke cyangwa burindi cyangwa imodoka z'intambara ubutaka bwa Congo nyuma ukoresheje ya mipaka ntabwo bishoboka kuko ziriya drone CH4B ziri loaded kandi standby ziri full loaded n'amamisile ku buryo mu by'ukuri bikwereka ko Kagame na Mubarak mu gihe barimo kurwanya intambara zimwe zo mu mezi 90 aho bacukura indake na bwa na ziriya mbunda zisanzwe n'iki byose mu gihe FIDES yo yazamuye intambara muri tekinoloji mu kirere aho bo barimo kubyerekana ko bashaka kuzarwana intambara mu kirere aroroke Kagame badashobora kwirwana cyane cyane ko akadege yakwibeshye gahagurutsa akazana umupaka wa Congo yambuka umupaka ziriya drone CH4B zahita zikora akazi zirimo kuba zigashwanyaguza ibirimo bikwereka ko mu by'ukuri banyamakazi nk'uko twababwiye iyi weekend yashize kuva ku wa gatanu ku gatatu ku cyumweru FARDC n'abazalendo bakipinze bizi barahungwa Kagame ba RDF 23 akaba ari abaye intambara zikomeje kugoma abana benshi cyane twakomeje kubona ko iki cyumweru i Kanombe bari bizi cyane bishimura abana baba bagiye bago hariya kandi bariya n'abashuru na babaguye kuri kote ya za Kibumba ya Munyiragongo hafi y'u Rwanda kuko abiriya za Masisi cyangwa za Rucuro ntabwo bipfa kuborohera babasiga aho ngaho ku mihanda imirambo ni myinshi cyane nk'uko twakomeje kubona amaraporo ya Croix Rouge ya Congo ari ikomeje no kugenda ijya kuri ya misozi yabayiriyeho ishyano za sikoyi ziba zabitiyeho bari abahungu ba M23 RDF imirambo iba yuzuye ku dusozi akaba ari uko turimo kubona ko abana b'abanyarwanda barimo kugenda bapfira kandi mu by'ukuri twarabivuze ibi byose nk'uko umuntu bita Faci yabwiye ati mon frere ntacyo naguhaye ariko ikigaragara cyo icyo kibazo wari ufite turashaka igihugu cyose ariko ibyo ugiye gukora ugiye kwiyahura ukabona ko mu by'ukuri bwa bwiyahuzi Faci yavugaga nibyo turimo tubona imisozi ya Masisi yuzuye abana b'abanyarwanda buri munsi nta munsi atarimo za sikoyi ziza gukora amafrape aerien aho tugumya tubona ko mu by'ukuri ari intambara zitandukanye aho ubona abana b'abanyarwanda bo muri za DF bagenda bagafata nk'imisozi bagatangira gucukuramo indake ziriya za drone zikabafotora zikabatwereka bari mu myobo zikongera no kuza kubatwereka nyuma sikoyi zahaci zimaze kuhaca zatabatabye baba barimo mu by'ukuri bavuga ngo banyarwanda nyarwandakazi abana b'abanyarwanda barimo batikirira hariya mu nyungu za Paul Kagame n'abayimperialisti bashaka kugira ngo bagere mu kirombe muri biriya birombe bya rubaya aho bita ngo ni muri capitale mondiale di Cortin ariko Kagame bakaba ashaka bakaba barazanye izo ntambara bazishyize moko aho barwana bashaka kumasika abantu ko barimo kurwana intambara zo kurwana ku Batutsi ariko twese twisobanuriye akaba ari narrative bakoresha ariko l'objectif Kagame akaba afite ikiraka cyo kugeza aba imperialiste na za military corporation companies mu birombe bya rubaya aho hitwa ngo ni capitale mondiale di Corta banyarwanda nyine bakaza rero akaba ari intambara turimo tureba kandi twavuze kandi irimo yegera muri ya minsi ya nyuma uko ikigaragara cyo harabona mistake Kagame na Mubarak bazakora ubundi ishyano rikagwa kuko umuntu bitaciwe we icyumweru amaze igoma na briefing arimo atanga ni imyiteguro turimo tureba biragaragara ko Congo iri standby itegereje kureba ko Kagame na chef d'état major iwe ubita General Mubarak muganga bakora mistake imwe ubundi bukambikana kandi ibyo byose muzabibona niyo mpamvu nkunze kuvuga ngo abanyarwanda baracecetse kubagize ibyago tugira igisirikare gifite aba General Mutau n'abandi bakoneri benshi cyane abamajuru benshi cyane ariko bahisemo kuba abakabadi bakaba abanyabwoba kugeza ubwo binjizwa mu ntambara nk'izi ngizi zizasigira igihugu cyacu ibibazo bikomeye cyane tukagira abadepite b'ibiragi b'ibiduma batavuga tukagira abasenateri b'ibiragi b'ibiduma batavuga igihugu kikaba kigiye kurekwa mu rwabayanga n'umuntu wahisemo
kuba umukozi wa imperialiste kugira ngo aba ageze ku mabuye y'agaciro mu biriya birombe bya rubaya. Ariko ibyo tukatubwira ko ari yo mpamvu tubabwira ngo kubera by'ubumwe nta kintu tutazababwira, tuzaba tubasobanura kandi tubagiraho mutagira, tunabasesengurira ibyo mushaka kugira ngo mumenye biba bitambuka, kuko akenshi na kenshi intambara mugenda mureba ibyo bavuga bizitera ntabwo aba ari byo. Ubu ngubu Kagame na bakaye bazakubwira ko bagiye kurwana ku Batutsi bo muri Congo, ariko mu by'ukuri nkanjye bisobanuye turabizi ko Kagame afite ikiraka cyo kugeza aba imperialiste mu mabuye y'agaciro ya rubaya hariya mu birombe bya rubaya, ariko bakaba bagomba kubitwara muri suforme cyangwa narrative y'amoko. Aribyo tubona ko ariyo mpamvu ariyo cyane dufite kandi byagwiriye akarere kacu. Aha akaba ari byo dukomeje gukurikirana, ariko kuko mu by'ukuri iyi saha n'isaha umunsi uzaba umunsi iyi ntambara izaba uko ikirimo kibura gusa n'imbarutso y'akanya gatoya, ubundi tukabona aho intama zambarwa, aho intambara zirwanwa cyangwa intambara zambarwa, sinzi uko babyita gutyo. Banyarwanda nyabona akazi rero tugakora ibintu bikomeye cyane, tukumya bugabo bose babona ibintu biceceka, babona abana ba rubanda barimo kugwa za Masisi, barimo kugwa za Rucu, barimo kugwa za Nyiragongo hariya, abana b'abasore bafite imiryango bakimara kwimariya, bafite impinja, basize abagore batwite bagize gute, ariko bakarimo kurwana intambara za Paul Kagame n'abaimperialiste za mafia bafatanya kwima imitungo ya Afurika. Akaribyo tuvuga ngo ibi byose nyuma y'ibi byose nkunda kubivuga ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza, nyuma y'ibi byose aba bose bari mu myanya ifata ibyemezo hari icyo bazabazwa na rubanda, hari icyo amateka azababaza. Njya nkunda kubivuga ngo uri mujenerali basagiye intambara nyuma rwana yatsinda akaba marishali yatsindwa agapfukama agasaba imbabazi barwanaga, ibi byose muzabibonesha amaso kandi baravuze ngo agatinze kazagaragara n'amenyo ya ruguru. Nkuko bisanzwe rero kubera byumwe tuzatubagezaho ibiganiro bitoya ariko bifite inyigisho zimwe na zimwe, cyane cyane ko twebwe dufite umurongo wo kugumya kwamagana izi ntambara za Paul Kagame na bakabarebe bashaka kureka abana ba rubanda bagumije tsiramo hariya, kandi mu by'ukuri tuyireba tugasanga ko ari mu nyungu za Kagame n'agagurupe k'abantu bake n'agakiriki k'abantu bake bafatanye n'aba imperialiste n'izo mafia internationali baba bafatanyije gusahura imitungo ya Congo. Nk'uko bisanzwe rero mwa kumwe nanjye Francois Mutuyemungu ku buyobozi bwa Radio Ubumwe, nk'uko bisanzwe rero ibiganiro bya Radio Ubumwe na Kadashira na Utaha. Murakoze.